Ya strategy nta zindi niziturimo niziturimo ubu natangiye guhuza imana na shitani ubwabyo abantu bigize intyoza mu by'imana n'abandi wenda ku rundi ruhande bashobora kuba barigize intyoza mu bya shitani ntekereza ko ari bo ambasaderi umuntu akwiye kubanza akanyuraho ubu iki kiganiro bwacyo gifite benshi kirimo guhindura kivi n'izindi birahari hose nibiri itukura nibiri isobanura ukuri nibiri igaragaza umucyo nibiri ya igaragaza ukuntu abantu bamaze imyaka n'imyaniko mu buyobe barimo kubeshywa ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza nge nitwa Akimana Ernest yo ni Tofati TV imbere hano kuri kamera rero muri kubona umuprofeseri muri kubona umwe mu bagabo banditse ibitabo bitandukanye reka tangira twibwira ya murakoze nitwa Professor Herbert Wasaga ndi umwanditsi wa Bibiliya itukura ndumuyobozi w'abanyibitekerezo ku rwego rw'isi kirenze kuri ibyo ndi impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu murakoze uravuze ngo uri impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu hari ibindi by'ibintu ugarutseho ugarutse kuri Bibiliya itukura abandi tugire ntagatifu izindi zera kuki wahise mu mutuku iyo Bibiliya yanditse ite abakunzi banjye hirya hino abamaje kurambura kuri Bibiliya itukura abamaje kwisogongera bakayumva ni ibihumbi n'ama miliyoni hirya hino muri Amerika barahari, Burayi barahari, muri Aziya barahari, Afurika y'Epfo barahari, hirya no hino ku isi barahari bamaje kwisogongera nk'uko isanga ku nyamakuru nyinshi mo za Primax TV n'izindi birahari hose nibiri itukura nibiri isobanura ukuri nibiri igaragaza umucyo nibiri ya igaragaza ukuntu abantu bamaze imyaka n'imyaniko mu buyobe barimo kubeshywa iby'Imana abeshwe ibintu byinshi cyane bagaragara nkaho bafashwe nk'intama zijyanywe mu rubagiro hari hene zijyanye mu rubagiro nge rero nanditse biriya ngira ngo mbe urumuri rwa rubanda ngira ngo mu mucyo wa rubanda nereke rubanda yuko Imana bijejwe gukurikira ari ikinyoma cyambaye ubusa kidahari ko kiramutse kinahari cyaba ari inkora amaraso kukurebya abantu bapfuye hirya hino amaraso yamenetse byinshi cyane ya mu ntambara ya mbere y'isi yose ya kabiri y'isi yose muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu marevolisiyo y'abafaransa y'abanyamerika ibyo byose Imana ntiyari kubihari kandi ko ishobora byose ngo bishoboke ko byabaho ariko none mbe byarabayeho bigaragaza mbe bana yizeye ni inkora amaraso niyo mpamvu nayise umutuku nshingiye kwayo maraso yamenetse kuko nta maraso y'umukara abaho nta maraso y'icyatsi kibisi abaho amaraso yose aba ari umutuku murakoze buri wese abafite Imana ye yizera w'Imana ye wizera ni iyi Imana nizera ntagiragaragara nanjye narakuriye mu buyobe nk'uko ngubwo ariko nyuma yo gusogongera kuri filozofia naje gusanga nkwiye kugira undi murongo nyoboka niyo mpamvu hariho amatora yo gutora Imana Imana ishoboye Imana ishobotse ari nayo igomba kuba yanditse muri Bibiliya itukura nk'uko abamaje gusogongera kuri Bibiliya itukura bamaje kubisobanukirwa murakoze iyo uvuze ngo hari amatora bivuga ko hari Imana nyinshi zo Imana nyinshi nizihe muzahitamo umugendeye kukina uzakoresha amatora ninde wundi murakoze ntago ari gegeye uzakoresha amatora amatora azakoreshwa na general public ni si yose muri rusange abantu bose baza bakurikiranye ibirimo kuba bizakorwa kuri social media ubu ni isigaye iyoboye isi abakandida bamaje kuboneka bamaje kubisogongeraho barabizi ntago ngira mbigarukaho cyane hari umukandida yitwa amafaranga yoboye isi abantu wese niyo turwanira hari umukandida yitwa urupfu abantu twese turarutinya hari n'umukandida yitwa siyansi na tekinoloji ubu ngubu nibyo birimo guhatanira kuba byayobora isi mu minsi ya none kuko iyo mwizeye mukizezwa igihe kirekire iyo yo bigaragara ko ntiyigize ibaho nimbe hari nabayeho yarapfuye nimbe itanapfuye yagiye mu kiruhuko kizagukuru murakoze abantu bavuga ko Imana ihoraho kandi ko yahoze kera niko ihoraho wowe ntago ubyumva na gato abo nta abantu babivuga ariko nawe uri umuntu ubivuga ute cyangwa se ko nanjye ndi umuntu nje mbibona nde nje uko mbibona nuko nakubwiye nawe ubwo ufite uko ubibona n'abandi bafite uko babibona ntago mbuje uwo ari wese kubibona uko abibona nanjye ntawe mbuje kubibona uko mbibona ahubwo dukwiye kubishyira hamwe tukayungura tukareba ibyabukora n'ukuye tugakurikira uko kuri tukareka ikinyoma ngo nuko kimaze imyaka mirenge mu byo bavuzemo harimo Imana ariko hari amakuru merutse kumva agira ati Usaga agiye kunga Imana na shitani ibintu ntibikorika kera twiga muri rejo bavugaga ko Imana idakorwaho shitani utayikoraho usahunga shitani n'Imana gute ya ndi mu rugamba rukomeye cyane rwo kunga Imana na shitani kubera yuko ahanini
nk'impirimbanyo y'uburenganzira bwa muntu naje gusanga ikintu iturufu yitwa Imana iturufu yitwa Shitani na amaturufu abiri arimo gukangishwa n'abanyamadini basahura rubanda barya ibya rubanda bababeshye Imana izabahitana babesha Shitani nabatwara babeshye ikintu cy'icyo cyane ahandi bagashingira ku rwango rwahimbwe bisa nk'ari umugani wahimbwe wo kuvuga ngo Imana na Shitani byaranganye bigirana ibibazo akari byo bashingiraho barya ibya rubanda babereka kutabakurikiye abo bigize intyoza mu by'Imana abigize abapadiri n'ibimana izi ngo nibibona ngo nibishyigikiye abigize abapasiteri abigize abashehe ugasaba umuntu ikize hari ari gukubwira abantu ngo iby'Imana ikora ngo ibiki n'ibiki ngo yatumye ngo ibyagize Imana irinda kugutuma ku bantu abo ngabo yagiye kabirebera birabatinya ese wundi kubera icyo wumva ko ari wowe wigize intyoza ukumva ko ari wuzwe n'Imana abandi bo bacumuye iki kuri yo kuburyo ari wowe uvuga ko uyizi wenyine nibyo rero ndimo gushingiraho nkavuga ngo abo bantu baheze mu buyobe abo bantu bamazeho ibyabo babibarya bababeshya ngo Imana ngo izabarimbura babeshya ngo Shitani babeshya ngo ibiki Imana ntago ari igicucu kuburyo ari umuntu wo kurimbura nibyo Imana ishobora byose ikareba umuntu ese birashoboka ko yari umuntu yarimbura ntago ibyo bishoboka ni turufu barisha kugira ngo barye bya rubanda niyo mpamvu ndimo guhiga uwo mugabo witwa Imana yaba umuzimu yaba muzima uwo mugabo witwa Shitani yaba muzima yaba umuzimu ngo mbunge n'inondo ricyo abanyamadini bavuga nibamara kwiyunga abanyamadini bazavuga iki ke turufu barisha ukuvuga ko Shitani n'Imana bitavuga rumwe bakavanga Shitani zatwara abantu b'Imana bakavanga Imana zatwara ba Shitani aho bagabo nibamara kwiyunga bakabumwe abanyamadini barajya hehe barabahogote nta kindi bari gukore barashoka ibishanga barashyira amasuka ku rutugu bashoka ibishanga ibintu byo kurisha iturufu yo kubeshya rubanda bikwiye kurangira bikarangira burundu ese ubundi iyo barimo kuvuga ngo Imana na Shitani ngo birangana reconciliation cyangwa ubwinjye bwabyo nabyo byarananiranye ibyo bintu nta fondement logique bifite ntacyo bimaze kuko nimba ijambo bita ngo ni ry'Imana ritubwira ngo nitwiyunge aho umuntu akugira nawe umubabarire ugire gute ngo niko Imana idusaba ese Imana yadusaba ibyo idashoboye yo kuki byayinaniye kwiyunga na Shitani Imana nibanze yiyunge na Shitani nimara kwiyunga na Shitani natwe ubwacu abantu tuziyunga hagati yacu ariko kigaragaza ko ari ikinyoma batubwira ko Imana yaba Shitani byose bishobora kuba nta nibihari nuko iyo biza kuba bihari Imana kwiyunga na Shitani byari kuba byoroshye kugira ngo itubere urugero rwiza aho uvuga kwidahari ariko ngo ufite gahunda yo kubyunga uzabakura aho bantu cyangwa ibyo bintu impamvu mvuga ko ufite gahunda yo kubyunga sivuga ko Imana idahari nakubwiye ko ishobora kuba yarapfuye cyangwa se ikayitara nigize ibaho cyangwa se ikayiri mu kibuko cy'izabukuru nahanjye wo gushakaho nayibonera kugira ngo nyunge na Shitani ntagamije umubano w'Imana na Shitani muzima ahubwo ngamije kurengera rubanda ruri mu gucuvugirwa ibyarwo no kubeshywa yuko Imana na Shitani bifitanye ibibazo abigira abapasiteri abigira inkora mutima z'Imana bagacura rubanda ibya rubanda bari batwara ibyabo kubera yuko badevelopinze ubunebwe muri bo ahubwo badevelopinga akarimi karyoshye ko kurya ibya rubanda babashuka ngo Shitani zabatwara babashuka ngo Imana oru ibyo byose Imana iramutse ihari ntiyaba ari ingome kuko ntihari umuntu wo kurimbuka ntihari umuntu wo kugira nabi nkuko nawe utashinga inzu yawe ugamije kuyisenya n'Imana ntiyari mu muntu ngo izamurimbure barababeshya Shitani nayo iramutse ihari ntekereza yuko itabirusha Imana imbaraga iramutse narishije imbaraga ubwo byadusaba kwizera Shitani Imana tukayihorera kuko ari wese akwiye kuba yuko umunyamaboko ntabwo umuntu yazanga gutwara inka abana bawe ntibarahiza bagushyigikire kandi bazi gutwaye ureba bemere wowe ahubwo bakemerewe gutwaye inka kuko yaba ari we munyamaboko ndumva ari ibyo ngibyo nubwo busobanuro nshobora kuba nawe ku kibazo warumbajije urakoze Professeur twari turi kugaruka ku iyo mpamvu ugomba guhuza Imana ukagerageza guhuza abanyamadini rimwe na rimwe ugaruka ko n'amadini ari business tugaragariza imwe mu mirongo igaragaza ko iyo Imana ishobora kuba yarashaje n'abanyamadini bameze nk'aho bari gukina abaturage cyangwa abakirisitu muri rusange ya murakoze mu by'ukuri ibigaragara nuko iby'amadini byabaye business yaba Imana ihari koko kandi ikaba ari Imana imwe n'idini ryakabaye rimwe
wakagombye kubaza impamvu amadini ari menshi ni nk'amabutike ni nk'utubari ni ibintu bimeze nk'amahoteli ntago imana nimba rimwe abantu bakagombye no kuba bayisenga mu buryo bumwe bagombye kuba bayisengera hamwe ariko abantu ahubwo barimo baranigagurana bapfa inyungu ziva mu bakirisitu bapfa inyungu zivuye mu maturo n'ibindi byinshi cyane reka nk'urugero mbahereze cyangwa somere ino baruwa mukurikire muyumve mwa bakristo mwaho muri hirya hino mwumve no baruwa ni baruwa yanditswe n'umurevera pasteli ayandikira umuyobozi w'idini rya ADEPR mu Rwanda muyikurikire mwumve amafaranga mutanga y'ibya 10 n'amaturo ukuntu aho kugira ngo yunga abantu atuma abantu babana mu mahoro ahubwo ari mu gutuma baryana nimurangiza mufata umwanzuro mu bihagarike nanabashishikariza kutongera kuyoboka amadini muyoboke ibyumba batekererezamo muyoboke amasoko muhinge mworore iyo kuko umwanya mutakaza mwagiye mu madini ni umwanya wo gupfa ubusa cyane ni umwanya mwamwe mu gupfusha ubusa wakagombye kugira icyo ubamarira mu iterambere ryanyu nyamara nadukiye mufite wamunganye nk'uko biriya yanjye bivuga muradushyira abikomere bakarushaho gukomera no kuturyaniramo reka amasomero ino baruhu Nibaruwa iratangira igira iti Revera Pasteur Ntakirutimana Theoneste akarere ka Gasabo telefone ze nazo yazikizaho rwose ni 0782 43 15 19 email yayisizeho Kigali kuwa mbere z'ukwa 8 2023 Nibaruwa yamaje kuresebusiyonwa ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 8 muri 2023 Itangira igiti bwana ndayizeye Isaie ndibutse ko ndayizeye Isaie n'umuyobozi wa ADEPR ku rwego rw'igihugu umuyobozi wa ADEPR mu Rwanda impamvu gutesha gaciro ibaruwa yawe cingiye ku ibaruwa yawe yo kuwa 21 z'ukwa 2023 wanyandikiye uvuga ko wanyambuye inchingano za gishumba ndakumenyesha ko nta nchingano wampaye bityo rero nta bubasha ufite bwo kuzinyambura kandi byo washingiyeho byose ari wowe bireba ubikora ndacyari umushumba kugeza igihe wampamagariye uwo murimo azabishakira nchingiye kandi kububasha mpabwa n'uwampamagaye uyu murimo wa gishumba akaba ari we waremereye ikizira kwinjira hera ndaguciriye uzakomeza kuyobora uri igicibwa kugeza igihe Uwiteka azashyiriraho ugusimbura uzatunganya neza umurimo we ndagusaba kandi guhagarika ibikorwa byitotezwa n'iyicarubozo ukomeje kunkorera witwaje kuba uri umuyobozi w'itorero nsengamo n'ibindi bikorwa byose unkorera ugamije kumvutsa umudendezo n'uburenganzira bwanjye nk'umunyarwanda ugira amahoro Revera Pasteur Ntakirutimana Theoneste arasinya amenyesha abagize komite nyobozi ya ADEPR bose umushumba w'urembo rwa Kigali n'umushumba wa paruwasi ya Gasave iyi ni ibaruwa mu byukuri irimo gusirikira hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga mwa bakristo mwe mwa bayoboke mwa ADEPR mwa bayoboke mwa amadini hirya hino murimo kumva iby'amafaranga mutanga akora araryanisha abayobozi urumva nka Revera Pasteur arimo kubwira umuyobozi mukuru w'idini ati siwe wampamagaye nahamagaye n'Uwiteka kubera iki arimo kuvuga siwe wampamagaye nuko ashaka kumwambura umugati arashaka kumuyobora mu gishanga cyo guhinga kandi yaramenyeye kurya iby'ubusa yaramenyeye kurisha akarimi karyoshye undi nawe arashaka kwikubira ntashaka gusangira n'abandi ndumva rero mu byukuri mwakagombye kureberaho mukamenya yuko barimo kubakina abanyamadini bamaje kubahindura business kandi nyamara bitari ngombwa namwe mwakagombye kugira ibyo mukora mukiteza imbere hari igitabo kimwe nabonye wenda si ngubuje kumbaza ikindi kibazo ariko hari igitabo ntibuka reference yacyo neza kigaragaza uburyo abanyafurika tubayeho abazungu barimo gukora misile twe turi mu rusengero turimo gusenga abazungu bari muri laboratwari mu gukora imiti twe turi mu rusengero turimo gusenga turimo turabyina nta kindi turimo abazungu barahongo barimo gukora imodoka barimo barakora indege barimo barakora ubwato barimo barakora ibintu bihambaye
twebwe turimo kubyina turimo kwinywera inzoga turimo turimo urwo ngurwo ibyo tuzabigumamo kugeza ryari banyarwanda banyarwanda kazi ibyo tuzabigumamo kugeza ryari mwabakristo mwe tuzabigumamo kugeza ryari mwabayoboke be b'Imana nimba abazungu ibyo bakora tugomba kubya appreciatinga nyamara ibyo tukora twebwe bikabyara ikibazo ubu uyu munsi umunyarwanda akora gatebo kagenda mu kirere wo yakitwa umurozi nyamara umuzungu wakoze indege igenda mu kirere turamukomera amashyi abana bacu bajye bamwiga mu mashuri umuzungu wakoze imbunda turamukomera amashyi tuvuye ati ni igitangaza nyamara umunyarwanda wakoze uburozi ni uwo gufungwa no kujya ese imbunda kari yo kwica n'uburozi bukaba ubwo kwica ahubwo barozi twabashyize mu makoperative bagaterwa inkunga bakanigishwa uburyo uburozi bwabo bwazajya gukoreshwa neza ibyo ko byazatuma kurwanisha imbunda dukuye hanze twari turwanisha amarozi kwa producing locally ndumva mu byukuri igihe kirageze ngo twihagaciro igihe kirageze ngo tuve mu byo twasanze abantu bavuga igihe kirageze ngo tiyoboke ibintu by'imirongo y'ubwenge apane bya ibiri yivuga ngo iby'Imana yesha abanyabwenge abishuye abaciye bugufi twe nitukire insina ngufi niturikirabo guca bugufi ngo batiwe uko bashaka igihe kirageze ngo tiyoborwe nuko dusobanutse igihe kirageze ngo tiyoborwe n'umucyo tuve mu mwijima murakoze murakoze nkawe usaga usengera muri edini njyewe idini nsengeramo nsengera mu idini ryitwa Freedom Church. Freedom Church ni idini mpagarariye mu rwego rw'isi kandi ni idini riha buri wese uburenganzira bwo kuba mu byo ashaka. Ku bwanjye nungu turimo gusenga, umuhinzi urimo guhinga abishaka arimo gusenga, umworozi urimo gukama inka yiwe arimo gusenga, umuntu wese mu byo ashaka byamugirira umumaro arimo gusenga according to Freedom Church. Hari idini rivuga ngo gusenga no kuganira n'Imana nkuko umubyeyi aganira n'umwana we. Uyu muntu ahinga bari kuganira nawe saga na esprit ya usaga arega we nuko ntazi byo babeshya barababeshya ngo Imana ni omnipotent, omnipresent, omniscient. Ngibera hose icyarimwe ishobora byose kandi izi byose nindi bera hose icyarimwe kuno munzu yawe ihari baragufuka ukajya mu rusengero kwenda niki kuyita iwa ugiye kwishakira handi hahe ahubwo kuba arimo kukongoza ngo ujyane udufaranga birire bakumareho ibyabo. So ndumva nubwo buryo nagusubizamo kandi ndumva igisubizo ngo uhaye gihagije. Hari umuririmbyi uvuga ngo wagushaka yagusanga he? Uwashaka Imana yo yayisanga hariho hose ariko njye uwanshaka nka wasaga yambonera kuri nimero ya telefoni ivuga ni 0788-625-66. Ndayisubiramo ni 0788-625-66. Nahise mbarizwamo yo mba mu isi eshatu zitandukanye yaba isi y'ibitekerezo yaba isi y'ibimenyetso ndetse n'isi bigaragara. Urakoze cyane. Tugira Bibiliya ntagatifu, tugira Bibiliya yera, Bibiliya yawe twayikura yitukura. Bibiliya itukura iri muri monde des idées, kuko kwishyira muri monde réelle iri muri yasi y'ibitekerezo. Ko kwikira mu isi bifatika irazi gaterwa n'ibisambo hari igihegize bincanga mu icapiro muri 2020 cyo gihe none ndimo nyicapa birahansanga bingirira nabe biranabitwara proje yange barayitwara barabyangiza ku rwego rukabije naye ndi mu cyumba cyo gutekereza mu murenge wa Nzaha mu karere ka Rusizi ibyo byarabaye murabizi cyokoza ndashimira ubutabera ku Rwanda kuko bwarantabaye ababikoze bose bakane urubakwiye murakoze. Ati ariko saga byanze bikunze ashobora kuziyamaneza kuba president wa Republika ibyo bintu wageze ubyumva nayo babivuga. Ya hirya no hino ndabyumva na cyane cyane ko turi mu gihe cyo kwitegura amatora numva babivuga kandi ababivuga ntago nabagaya kuko amatora mu Rwanda ni amahitamo ya rubanda. Gusa ntago igihe cyo kwiyamamaza no gutama kandidatire cyari cyagera ngo ngire icyo mbivugaho ariko sinci intege ababona ko nabera umuyobozi wari wese ubona ko namubera umuyobozi rwose kuraje ndanabimushimira ariko kandi bategereza igihe cy'amatora kigere amakandidatire atangwe gusa ndi umukandida wanjye aracyari nyakuba perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame n'uwantoranje mbona ntacyo narusha Kagame ndetse nanabwira abo ngabo rwose ko bazantora igihe Kagame atazaba yiyamamaje ariko igihe perezida Kagame azaba yiyamamaje kuko nanjye ariwe nzatora
nawe amajwi bakampaye bazayamuhe ndagushimira. Bivuga ko ibyo akora byose ubyemera kandi nawe ari umuyobozi mwiza. Ya none se koko utashima n'impumyi yabibona. Nindu utashima utashima bavuga umuntu ufite ubumuga bwo kutabona. Yes, umuntu ufite ubumuga bwo kutabona cyaze n'ishatu mwite impumyi ntacyoze niko biri bivuga. Ariko se mbanze mubwire. Ubwo we ntabibona. Nindu utabona gahunda yagira inka mu Nyarwanda. Nindu utabona bye bye nyakatsi. Nindu utabona ukuntu abantu batakirwara amavunja. Nindu utabona amashuri uburezi kuri bose. Nindu utabona ubumwe bw'abanyarwanda. Nindu utabona guhagarika genocide. Nindi ibyo byose utabibona. Ibyo ni ibigwi uriya mugabo afite nge ntagezaho. Ari nayo mpamvu igihe yamamaje nge ntabugwa mu ntege. Rwose wumva yari buzantore. Azantore uko Kagame ati yamamaje. Ariko igihe Kagame yamamaje kandidatire yanjye ntayo muzabona. Ku kiganiro tugiranye hari icyo wakongeraho? Ya ndumva icyo nakongeraho ari ukomeza gusaba abankurikirana hirya hino ku mbuga zitandukanye gukomeza kumpa support bakanyongerera ibitekerezo, ariko kandi nanone nkongera nkanababwira nti iyi si n'iy'umwijima, iyo uvuga ibya rubanda nyamwinshi badashaka ubunagendera na risike zo gupfa. Hari abitwa abagarari barapfuye murabazi, Sokrate barapfuye murabazi, abo bose bagiye bapfa kubera ukuri bagaragaza. Nanjye umunota ku munota nshobora gupfa, ariko nubwo napfa ntacyo bimbwiye, kuko ndi umugabo wavutse na nk'abandi, ariko wifuza ko urupfu rwanjye ruzaba amateka. Murakoze. Ariko hose hari akantu nubwo ntagaraka nyuma gasa nk'aho tugiye gusorezaho, ntago wambwiye strategy uzakoresha uhuza Imana na Shitani. Ya strategy nta zindi niziturimo. Niziturimo ubu natangiye guhuza Imana na Shitani. Ubwabyo abantu bigize intyoza mu by'Imana n'abandi wenda ku rundi ruhande bashobora kuba barigize intyoza mu bya Shitani, ntekereza ko ari bo ambasaderi umuntu akwiye kubanza akanyuraho. Ubu iki kiganiro bwacyo gifite benshi kirimo guhindura, kandi iyo niyo nzira nziza yo guhindura, duhinduka tununga imitekerereze ibiri habanye ku buryo yavamo ikintu kimwe. Burya hari ikintu cyitwa interdependence and unity in diversity. Ntabwo ari ngombwa ngo abantu babone ibintu kimwe, ntabwo ari ngombwa ngo abantu batekereze ibintu kimwe, ariko ni ngombwa yuko abantu baba bamwe. Murakoze. Ndagushimira. Reka mbashimire rero nshuti bakunzi ba Tofauti TV. Mbasaba gukora share ndetse na subscribe. Usagaho turacyari kumwe. Imana ibarinde.